Ikiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku makuru yo mu Rwanda. Turaha mikoro mugenzi wacu Eric Bagira Ubusa uri i Kigali. Eric, mikoro ni yawe. Etienne Karekezi, ndagushimiye cyane kuri uyu mwanya mu kiganiro Dusangira Ijambo. Dusangira Ijambo y'uyu munsi twayihariye ikibazo cy'ifungwa ry'umuhungu w'umunyenganda Bwana Francisco Saveri Mironko. Uwo nawe ni Jean Pierre Mironko. Uyu Jean Pierre Mironko yafunzwe azizwa kwiba umuriro w'amashanyarazi w'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Ingufu n'Amashanyarazi mu Rwanda, REG. Ni umuriro ngo wibiwe mu ruganda rukora ibikoresho bya plasitike rwa se Francisco Saveri Mironko. Ukivuga Mironko, iri zina ryaramamaye mu Rwanda no kurenza imbibe zarwo. Muti kubera iki noneho? Nta kindi, ni uko ahagana mu 1970 aribwo umusaza Mironko ku myaka 21 y'amavuko aribwo yatangije igitekerezo cyo gushinga uruganda Mironko Plastic Industries. Niwe Munyarwanda wa mbere wagejeje uruganda ku butaka bw'u Rwanda. Mu bihe byo hambere hari bimwe mu bikoresho byifashishwaga n'Abanyarwanda mu bucuruzi buciriritse byamwitiriwe, na cyane ko byabaga byanditseho izina rye. Aha nkakubwira nk'ibyifashishwaga mu mwanya w'iminzani bizwi nk'ingemeri mu kugura no kugurisha ibishyimbo, amasaka n'ibindi, bapima nk'abapima ibiro n'ibindi. Icyakora kugeza ubu uruganda rwakoraga ibyo bikoresho rurakora gake cyane. Ahanini uko Mironko nyirarwo abisobanura, byumvikana ko yahuye n'amananiza mu bihe bitandukanye, ndetse n'iki cyorezo cya virusi ya korona cyayogoje isi yose. Jean Pierre Mironko akimara gufungwa, hari amakuru yatangiye gucicikana ko yaba ari se wafunzwe. Ikiganiro cyacu kiza kwibanda ku ifungwa ry'umuhungu we Jean Pierre Mironko ugenzura urwo ruganda n'ibindi bikorwa. Kirabaza impamvu yafunzwe, kirabana n'abamurega umunyenganda Sumubyara Francisco Saveri Mironko ndetse n'abavuga uko bazi Bwana Jean Pierre Mironko. Ibiri mu bitangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga biratandukanye. Hari abari kwibaza impamvu umuhungu wa Mironko yafashwe agafungwa azira kwiba umuriro w'amashanyarazi, mu gihe ngo hari n'abandi bafatwa bigatangazwa ariko ntibafungwe. Abo bakibaza niba nta yindi mpamvu yaba ibiri inyuma. Ibyo biboneka cyane ku mbuga nkoranyambaga. Urundi ruhande rukavuga ko niba koko muhungu wa Mironko yaribye umuriro w'amashanyarazi, amategeko yakubahirizwa. Muri iki kiganiro ntibyemewe, ntibyanadushobokera kuvugana n'ushinjwa icyaha, ariko Ijwi rya Amerika irabumvisha uko se umubyara abona ifungwa rya muhungu we. Mironko yumvikanisha ko na mbere yo gushyira muhungu we mu buroko yagiye abangamirwa mu mikorere. Yabangamirwaga nande rero? Ni kuki yabangamirwaga ndetse n'uruganda rwe rukageraho rushyirwaho ingufuri? Mironko usanzwe atagaragara mu bitangazamakuru kenshi, kuki noneho yatoboye akavuga? Ibyo n'ibindi ni mu kiganiro Dusangira Ijambo. Ntuve ku nyakiramajwi yawe. Amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi, mu migirire yagennye ubwe, atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Mu gutangira ikiganiro ndabanza mbumvisha uko Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Ingufu n'Amashanyarazi, REG, gisobanura uko umuriro wacyo wibwe. Bwana Prosper Mubera uvugira icyo kigo yavuganye na mugenzi wanjye Asumuta Kaboyi, maze yirinda gusobanura inzira avuga ko zakoreshejwe mu iyibwa ry'umuriro w'amashanyarazi bikozwe n'uruganda rwa Mironko. Ariko kugira ngo tubisobanure nko kwigisha abantu uburyo bazajya biba, ntabwo twatanga details y'ukuntu yagendaga abikora. Oya, ntabwo ari byo nari ngambiriye. Bashaka kubabaza gusa ngo ni mu gihe kingana iki mwaje kubona icyo kintu? Biragoye kuvuga ngo ni igihe kingana gute, kuko twabibonye uwo munsi igihe twamufashe. Ubu ngubu imibare yacu nibwo turimo kwihuza dushingiye kuri sisiteme dukoresha. Ntabwo muzi ngo byari byaratangiye ryari? Sisiteme yacu niyo iri bubitwereke mu bintu barimo kugenzura. Nta nubwo muzi agaciro k'uwo muriro ngo wangana gute byose? Nibwo tuzabimenya, kuko iyo umaze kumenya igihe yatangiriye kuwiba ni nabwo umenya n'agaciro kabyo, kuko dufite sisiteme dukoresha itugaragariza igihe umuriro watangiye kugabanyuka, kuko urabona yari afite faze eshatu. Ariko izindi ebyiri yarazivanyeho, akoresha faze imwe. Urumva ko twari dufite yakoreshaga kimwe cya gatatu, ni nacyo cyabarwaga, ibindi binyura muri forode. Ubusanzwe ntabwo ari uwa mbere waba ubonyweho n'icyo kintu. Umuntu ufashwe yiba umuriro byajyaga bigenda bite ku bandi? Inzego zishinzwe umutekano zirabikurikirana. Hari itegeko rihana abantu biba amashanyarazi, rirakurikizwa. Ubundi nk'uruganda nka ruriya twebwe ahita ariha amande ya miliyoni 10, noneho tukamubarira n'igihombo cyose yaduteje nacyo akacyishyura. Nawe inzego zishinzwe umutekano zigakora n'akazi kazo. Kwiba amashanyarazi bigendana n'ibyaha biri penal bishobora gufunga umuntu cyangwa yishyura amande? Hari itegeko ribigenga riri penal. Ni ubujura nk'ubundi kuko bimunga ubukungu bw'igihugu. Nakwibutsa ko inzego z'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha zemeje ko Muhungu wa Mironko yazishyikirijwe, nk'urwego rw'ubushinjacyaha rukavuga ko icyaha rumukurikiranyeho gihanishwa imyaka iri munsi y'5 n'ihazabu cyangwa se kimwe muri byo. Ijwi rya Amerika itangaza aya makuru ku nshuro ya mbere hari ku itariki ya 23 z'uku kwezi kwa gatandatu, ntihagarariye aho, yegereye umunyenganda Bwana Francisco Saveri Mironko igamije kumenya ibimuvugwaho na muhungu we. Ndabanje kumubaza uko yakiriye inkuru yavugaga ko yatawe muri yombi. Nyine nabyakiriye nk'uko n'abandi babyumva. Ntabwo nari guhita mvuga ngo bimbabaze cyangwa binshimishe. Njye icyo nibanzeho n'umwana wanjye bafashe, Mironko Jean Pierre, bakagenda bakamufungira ubusa, nicyo cyari kindi mu mutwe. Impamvu uvuga ko bamufungiye ubusa ni uko namenye yuko yarenganye. Mwadusobanurira ako karengane? Akarengane ni uko nyibimenya ko bamutwaye, naragiye njya muri REG, ndababaza ntibyagenze bite, ati umwana wawe yibye umuriro, none dukora iki ko nakoranye na bamwe kuva kera, ibyo bintu ntabyumva, n'inganda zose zigikora uretse n'iza purasitike n'izo nari mfite zose, ko n'ibyo bintu ntigeze mbyumva, byagenze bite? Ni none ubwo zidakora, ubu nibwo bagiye kwiba umuriro, ubwo se bari kuwugira bati nta n'icyo bawukoresha? Ati noneho icyo twakumarira, uraduha amafaranga miliyoni 10, umwana wawe turatelefona ugende bamuguhe. Narirukanse amafaranga ubwanjye, nta naho nyuze, amafaranga ndaterura njyana kuri banki bari bambwiye, ndaverisa, bantereraho amakashe, bati ngaho ugenda ujye aho bamufungiye igikondo, turabahamagara bamurekure. Ndagenda, ngezeyo umuntu wo muri RIB ati ahubwo dosiye maje kuyohereza mu bushinjacyaha. Ngezeyo ubwo hari kuwa gatanu, bati abashinjacyaha ntabahari, ni ugutegereza kuwa mbere. Kuwa mbere ndirukanka no mu bushinjacyaha, ubwo na Jean Pierre baba bamugejejeyo, usanga bari kumubaza, birarangira bati tuzaguha icyemezo cyafashwe mu minsi 5. Ndataha. Ubu rero iyo minsi itaragera njya kumusura, avoka avugana nawe, nanjye nsaba akanya gato ngo musuhuze. Muri uko kumusuhuza naraporofise mubaza iby'ingenzi. Ni wa mwana we bite, byagenze bite iby'amashanyarazi baturega? Ati nanjye ntabwo mbizi, njyewe nari nibereye mu mujyi, numva umukozi arampamagaye ati hano hari abantu baje, harimo abapolisi, harimo abanyamakuru ba za televiziyo n'abantu benshi banyuranye. Ati nuko nanjye ndagenda, nkinjira ati turagufasha, bantwara batyo. Ni none se wowe ubu kubona abantu baraje gusa batyo baragufata gusa barakujyanye, ntacyo mupfa ntaki? Ati abo bantu mu by'ukuri nari nzi ko ari ibintu bisanzwe ukorana n'abo bantu. Ati abo bantu igihe cyose bajyaga baza bakinjira muri ayo mazu harimo ibimashini by'amashanyarazi, ntazi n'ibyo ari byo. Byawe? Haba harimo ibyabo n'ibyacu, harimo za kabine zitandukanye. Ati izo kabine uzi ko kuva kera aribo batwaraga imfunguzo zabo, buri gihe bakaza umwe igihe bashakiye bakabigenzura. Noneho ati icyo nkeka naba ndi kuzira, bigeze kuza muri iyi minsi, ninjiye ngiye kubona mbona binjiye mu kigo, buri kigo ibiti baratemagura. Mpamagara abazamu ngo abo bantu ni abaki badutemagurira ibiti? Ati nuko birambabaza, mbabwira na nabi, ndanababwira ngo nibanavemo, tibaragenda. Tata ariko mbona bagenda batishimye, tihagaruka abandi ngo baje kurorova ngo za transfo ngo zo mu kigo, ngo tugirane amasezerano. Hatese turagirana amasezerano kuri transfo zacu kubera iki? Nabwo ngo barananirana. Nanone ngo ubwa gatatu barongera bagaruka, sinzi ngo n'ibindi byagize. Ati ngera bwo mbona harimo ikibazo, nteze kuki utabimbwiye? Ati nari nzi ko ari ibintu administratif biri bushire. Uko yabimbwiraga numvaga harimo akagambane. Muri ako kagambane rero n'uyu munsi mu gitondo ngiye kumva numva mu bashinjacyaha barampamagaye. Mugezeyo bababajije iki? Mwagiranye ibihe biganiro? Ibi ndiho nkubwira ni uko nababwiye uko ibintu byagenze, ndetse bambaza n'icyo mbitekerezaho, ndetse mbabwira ko ntazanabirekeraho, ko ibintu bigomba guhagurukirwa bikajya ahagaragara. Nta kuntu bishoboka. Kugira ngo abantu baze bafate izina Mironko nakoreye imyaka n'imyaka, ngo bavuge ngo barajya kuryica uko bishakiye, bajye gushaka abanyamakuru bandega ibintu batigeze bandega, batigeze banyereka, bagere n'aho babwira isi yose. Ubu hirya no hino ku isi barampamagara ngo byagenze bite. Hari n'abana banjye i Burayi ubu ntibakirya kubera izo nkuru, barampamagara barira. Noneho nanjye nkagira emotion, nanjye nta mahoro mfite. N'ubu wambajije namubwiye, ntumva rero mbere y'ibindi byose namwe ibintu murabimenyereye kundusha, mubere ahangaha kugira ngo murenganure abarengana, abarenganya nabo mubashyire mu mwanya wabo. Nanamusaba yuko n'abazikurikirana ubwe nk'umushinjacyaha yirebere ukuntu umuntu wajya gufata igisambo utasezeranye nacyo, ukitwaza abanyamakuru, ukitwaza za televiziyo, ukitwaza abapolisi, uwasesengura wese yabona ko hari icyo bivuga. Mwari mukomoje kuvuga ngo harimo akagambane, mwe nka Mironko François mutekereza ko ako kagambane gashingiye ku ki? Ako kagambane gashingiye kuri ibyo uwo mwana ejo yambwiye, nanabwiye n'umushinjacyaha, kuba baraje bakamutemera ibiti, bakavogera ikigo, n'ubu bakikivogera. Impamvu mbivuga, bagiye muri kabine z'imiriro ziri hanze barafotora, baragenda baramufunga, barangije bajya muri urwo ruganda barajagajaga, barandika ibintu byose, nta muntu uhari, ntaki uretse abazamu n'abandi bana bari aho ngaho. Ibiti byatemwaga kubera iki? Ngo bashaka kujyana umuriro kuri pirizo hariya bita kwa Kabuga hirya y'iwanjye. Nyiri aho ngaho rero nawe ubwawe ubyumve, nta kuntu umuntu yaza kurega amashanyarazi ari hanze afite aho acanira, urwo n'uruganda aruvemo agende mu rwa kabiri narwo rufite kabine yabo, umuriro waho aho uturuka utagize aho uhurira naho, ngo ajyemo naho afungure, ajyemo abare ndetse atahe, ejo yongere agaruke ajye no mu rundi, ejo bundi yongere agaruke, umeze rwabaye nk'urwa Leta, ntabwo kiri urwanjye. Nkavuga ubwo se akarengane karenza ko ni akahe? Nta nubwo ari n'akarengane gusa, ni agasuzuguro gakabije, ni nk'aho mbese ibyo bintu bitagira nyirabyo. Kumva ngo Mironko yibye umuriro ni ibintu bishobora kumvikana ukundi. Abantu baratekereje Mironko yakinnye kugeraho ku umuriro. Mwese ntimwibyiyumvira, ni agahinda, ni ikibazo gikomeye. Hari akandi nari nibagiwe, umwana yambwiye yuko ejo ngo umwe muri bo yaravuze ngo bazamwumvisha. Avuga se muri iki gihugu n'iyi si y'uyu munsi turimo, abantu bakivuga batyo ngo bazumvisha abandi, kandi koko bakabikora. Ejo narebye umwana wanjye ahantu afungiye n'ukuntu ameze, sinzi niba n'uwambajije namubwira ibyo nagombaga kumubwira, kuko yari emotion gusa yabimbwira, nakumva n'abana banjye ukuntu bari kunterefona hirya no hino. Iyo umuntu kuko yaba yakoze icyaha nawe ubwawe ugisabira n'imbabazi, ariko umuntu umushinjacyaha namubwira ibi bintu ntabwo nzabirekera aho bishaka hose, yaba n'inkiko nzabijyana. Sinzi niba nagombaga no kubivuga, sinzi nawe ubu nagomba kubikubwira. Ni akarengane gakomeye. Dufite inzego, umuntu agiye kuri RIB, RIB ishobora kureba ko uwo muntu afite icyaha koko ikaba yanamurekura niba yaramufashe dosiye ye, nk'uko naringiye umaze kwishyura, bakavuga ngo babijyanye n'ubushinjacyaha. Ubwo ibyo bamushinja bari babibonye, nta muntu bigeze babaza. Njye nyir'uruganda ntibambajije, nta nkete bakoze, nta n'uwagiyeyo. Ubugenzacyaha bwa RIB sinigeze mbubona, bagafata bakagenda bagafunga gusa. Neza urumva atari ibyo bavugaga ngo byo kumvisha. Hagati yawe n'ikigo cy'igihugu cy'amashanyarazi REG muri gukorana mute? Hari ubwo muri kuvuga nabimeze bite? N'ejo nagiyeyo ndi n'umwavoka, ndababwiye niko mwambwiye yuko ninishyura umuntu bamufungura bite, bateze byagenze bite. Ninagezeyo barambwira ngo dosiye igiri ku Kicukiro, ngo mu bushinjacyaha. Ningezeyo biranga. Ntese ubu mwebwe nta kindi mwakora? Mwebwe twumvikanye mukansaba amafaranga nkayabaha ntazi n'icyo nyagura, ngira ngo nibura umwana wanjye yewe uguma kugira ibyo bibazo, gatereka da. Yemwe nageze naho nsubirayo n'umwavoka, ndetse umwavoka agenda yanditse ibarwa arayibaha, batoya baturayijyana kuri resebusiyo aho bayakira. Kuri resebusiyo tuhageze batoya bati ibarwa ntabwo tuzakira, subira ujye kuzohereza mu buryo bw'ikoranabuhanga. Nkurikije ibyo muvuze mumaze kudusobanurira, umuntu ashobora kumva ko muri uko gutema ibiti mu kigo cya Mironko hagati ya Jean Pierre Mironko n'abantu ba REG bashobora kuba barateranye amagambo cyane. None ntibageze naho bandikirana, none bagiye kumubwira ngo bazamwumvisha, uretse ko yabifashe nk'umwana abona ko nta bantu bashyira mu gaciro bakora ibyo bintu. Reka nkubwire ikintu kimwe wa munyamakuru we, kiriya kigo ni ikigo gicuruza, natwe turacuruza. Njye uko nkizi najyaga nkibona, mbona uko abantu bitwara kuva kera. Njye nabonye bafitemo abaterabwoba, mbese nuko bagize bamaze guhahamura abantu, aruze kurorova amazi. Ari uza kureba amashanyarazi. Abantu bagenda bakigabiza ikigo nka kiriya gikinze, bakagikinguza, bakajya mu nganda bakazijagajura umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, urumva ko nta kindi kigenderewe. Bakagira n'ubwo bajya kujya gushaka ibigo amashanyarazi n'aho abantu batuye batagize aho bahuriye nabo, urumva nta kibazo kirimo. Ntabwo tuzi ibizava mu butabera kuva afunzwe. Igihe yaba umwere, mwiteguye kurega ko babandurije izina? Ibyo ngibyo twareka tukamanza tukamera uko bimera, twashaka ko tuvugana tukavugana nk'abacuruzi, kuko njye mbafata nk'abacuruzi, ntabwo ari abacamanza. N'igihugu kibibona bagombye kugifata ko ari ikigo kimeze nk'uko natwe tubifite. Niyo cyaba gikomeye n'ibyacu byarakomeye, bigenda bigira ibibazo biturutse ku mpamvu nk'izi ngizi. Unyibukije akantu ngira ngo nkubwire, kiriya kigo ntabwo kigize ibibazo uyu munsi. Abanyamakuru ari abo muri leta, umunsi umwe uriya mwana nanone avuye i Burayi, ari mu biro turimo tuganira, bamukuye ku kibuga cy'indege aje kundamutsa, ngiye kubona mbona haje abantu mu biro byanjye, bati hano hanze hari umuyobozi witwa umuyobozi w'akarere ka Kicukiro witwa Ndamage Shire, ntimubwire yinjire. Bati oya, bati ngwino hano hanze. Ndagenda mpageze nsanga abapolisi, abayobozi, abanyamakuru, nk'ibyo bijya gusa n'ibyo ngibyo, baragenda baranzengurutse ikigo cyose. Nabwo nahavugiye amagambo ntagomba kuvuga, ngo ndazira iki, ngo umuhanda wo haruguru y'iwanjye mpuriyeho no kwa padiri, ngo ntabwo uharuye, ngo ntabwo twigeze tuwuharura. Barancunaguza ngeze aho n'amagambo nahavugiye, uretse ko amwe navuze umenya nayo navuze atavugwa, nawe ubwawe ntarayo watahitishije muri radiyo no muri televiziyo y'u Rwanda. Ubwo yari ayahe? Nuko nababwiraga yuko barimo bandenganya, ntibyarekeye aho. Ubu nabyibutse uyu munsi, buriya harafunze. Jira yaravuze ati no, ati ahubwo ngiye gufunga, araza ashyiraho ingufuri, aravuga arafunga, nguma kumwirukankaho n'ubu ofisiye rumaro ruracyafunze. Ubwo hari mu wuhe mwaka? Ntabwo nibuka umwaka, ariko erega byagiye biba kenshi. Iriya terorizme, iriya terabwoba ry'abantu bamwe byagiye ribaho kenshi, ku buryo nageze aho nanazinukwa nkatinya no kujyayo. Amaherezo nyine ubu ngubu byagiye ahagaragara, kuko byatangiye kuvugwa, ngiye kubishyira ahagaragara. Ibi bintu ntabwo ari gusa kumva buri munsi umuntu w'akarere yaje yafunze, araza kukubwira ngo kora ibi n'ibi, akwigisha uko ucuruza, akwigisha ibyo ukora, ngo kubita umugabo cyane wageraho ukamumara ubwoba. Ubu nanjye niba ntinyutse kubikubwira, nkabona agiye imbere y'ubushinjacyaha nkabivuga, ntese ubu urabona bikiri ibanga. Kubona nk'umuntu uvuga ngo ni umukuru w'akarere ushaka ngo muteze igihugu imbere, akaza akagucagagura, agucunaguza imbere y'abaturage mu karubanda, n'umuboyi wawe utatinyuka kubimukorera. None abandi nabo baraza bakavuga ngo umuntu nguyu mvuga ngo nibo bagiye kunsimbura, bakaza bakabafata nk'abafata amabandi nk'uko bayita. Urumva ibyo bintu birekeye aho ngaho, ubwo si wabugamije. Hari n'ibyo byantuza by'akarere, ngiye kureba amadosiye uko yari ameze n'uko byagize, kuko njye navuga ibintu ni ubuyobozi ntibukosa, ibyo bavuze nk'abika ibintu barimo baradukosora, ariko iyo bikomeza bigenda bijya, Abanyarwanda baca umugani ngo bishya bishyira bishyitso. Mwese ko niba bafashe umuntu bakajya kuvuga ngo ni mirongo bafunze, abo babyumva. Mperutse kugira ibyago mu mahanga, umwana wanjye yitaba Imana, ubu ari umunabi, iyo babaroga bampamagara, ubu nsigaye mbona n'amatelefone yabo sinyitabe, kuko urabona ibidukorera byose birirwa babisoma, birirwa bagira bati papa nahageze, ese bimeze bite? Urumva ibyo bintu babyihanganira ari umwana. Ejo naramubonye nicuza n'icyatumye njya kumureba. Ubu nabyutse njya gutanga ubuhamya, nabwo nabivugaga ntari muzima, n'ubu sindi muzima, nabuze amahoro. Ubwo se koko cyane. Muracyateze amatwi ikiganiro dusangira ijambo, turebera hamwe ku bibazo by'uruganda rwa Mironko Plastic Industries ruravugwaho kwiba umuriro w'amashanyarazi wa REG. Kuri mikoro muracyumva bagira ubusa. Bigeze kuntega ibyumba, nagiye kwinvestisa aho ngaho, abantu barantera, harimo n'abasekirite, baramboha, banyambura ibyo nari mfite n'amafaranga. Ntabwo nigeze mpahamuka bigeze aha ngaha. Ubwo wari mu mwaka wa ryari? 2014. Ntacyo byantwaye kuko nabonaga ari abajura. Ariko noneho abantu bakubwira ngo ni abayobozi, ukabona nk'umuntu imbere yawe aratinyutse ngo wagisambo we, wamureba uteseye, muravuga utese ubu nkore iki, nicare nkoreye cyangwa ngire nakubeshye. Natangiye kuva nijoro nanariza ruriya ruganda rwari mu nganda zikomeye rwa plastique rwazize Abanyarwanda kwirirwa bancunaguza. Wowe ukagenda uwo uhuye nawe akagucunaguza ngo dore ngo biriya bishaje, wowe uteze ko biriya nabyubatse nkiri muto. Ukumva barakwigisha ibyo ujya gukora. Wowe ngiye kuzareba, kandi nawe uri umunyamakuru ugiye gukora nkete, haba muri Radiyo Rwanda, haba muri televiziyo z'u Rwanda, haba mu karere ka Kicukiro, wajya kureba izo nyandiko wazibona, hari ibimenyetso byinshi. Nkavuga ndetse n'aba ngaba bakora ibi barabikora yuko mbese ubu byabaye ni umuco wo kuvuga ngo dore kiriya kigabo, dore iki byose. Ubu nanjye sinzi uko biri bugende, sinzi uko bizagenda, bamurekura batamurekura, ariko byampaye gutekereza. Dufite igihugu kigendera ku mategeko, gifite ubuyobozi. Njye numva nzabusanga nkabusaba kurenganurwa, aho kugira ngo bagume banyicire izina nakoreye ndi umwana. Twirirwa dutanga amafaranga muri za pubulisite tuvuga ngo dukora byiza neza, abandi bajya uruhande ngo bagasenya, kandi bikorwa n'abacuruzi nkatwe. Kuko REG ntabwo ikigo gicuruza, ibibazo duhura nabyo gihura nabyo, niyo harimo n'abakosa nabo barabafite, baza bakambwira bati umenya hari abakozi b'iwawe bakoze ibi n'ibi, tukabyumvikanaho. Nk'uko bansabye amafaranga nkayabaha, nabakoreye byiza byinshi. Imashini zabo ziri mu kigo cyanjye, imiriro yose bayinyujije iwanjye, ntawe nigeze nishyuza. Mbese ugize neza kumbaza ibi ngibi, nubwo ndi kubivuga naragerageje kugenda mbyibagiza, kuko ndi kuvuga wumvise ko hajemo n'ibi by'akarere. Byumvikanye ko hari akamaze iminsi. Ni ukuvuga ko ugumye no kumvugisha nazana n'ibindi, nkibuka n'ibindi. Ndumva rero ubundi sinkunze kuvugana n'abanyamakuru, ariko ubu nabonye igihe aho kigeze ngomba gutinyuka nkatobora kumva akanyamakuru kavutse ngo niwe kanditse, ngo kugira ngo gakunde kabone abagasoma. Ukumva umuntu w'umuturage aragutelefone ngo ahinde ikinyamakuru, ngo wowe ngo Mironko, ukagira ngo uri mubyara we, mbese nahindutse nk'umubyara wabo. Nagira ngo nabonereho nabibabwire yuko ibyo bibwira barimo baranyimagina, ntabwo banzi. Abo bantu niba ushobora kubibagezaho uzabibabwira, abo bantu bose bakwandika utwo ngutwo ntabwo bazi Mironko icyo ari cyo. Mironko nabaye umunyenganda wa mbere w'umunyarwanda, nkorera u Rwanda, n'ubu ndacyarukorera n'ubwo nshaje bwose. Aho biha kuvuga ngo baracafishe izina rya Mironko, ntabyo bashobora, nta n'ibyo bazashobora, barabeshya. Isi yose iranzi, nakoreye mu bihugu duturanye byose, n'i Burayi nkorerayo. Kuvuga rero ngo urajya gucafuza izina rya Mironko ngo ryice, ntabwo wabishobora. Mironko Francois, ndabashimye ku kiganiro muhaye Radiyo Ijwi ry'Amerika. Namwe murakoze, ndabashimiye. Mbere y'uko mpura n'umunyenganda Mironko, nari nabanje kumva impumeko ya bamwe mu bakozi bahembwa na muhungu we Jean Pierre Mironko ku ifungwa rye. Nkinjira umuzamu akamenya ko ndi umunyamakuru, yahise ansohoreza inkuru avuga ko ari incamugongo, ko ufatwa nk'umubyeyi wabo yafunzwe. Nk'umunyamakuru maze mu buryo bw'ibanga mpita ncana ibyuma atabizi. Niyo mpamvu nubwo yavuze ko guhagarara ku byo avuga ntacyo yumva byamutwara, twahisemo kumurindira umutekano maze tunahindura amajwi ye. Mu bintu bijyanye n'amashanyarazi nta hantu ahurira nabyo, yirirwa yigendera gutya akurikirana n'imitungo ya papa wiwe. Ubwo rero nimba ari ikibazo cy'imiriro, wenda nimba yarabinyereye nk'uko babivuga, cyakozwe n'umutekinisiye, umutekinisiye wabikoze bamwishyuze wenda amafaranga aba urabona nkatwe twahemberwaga hano, kandi natwe turi bamwe bashobora kuzarushya leta. Sinigeze niba ariko nkora ku igeti akamemba 37,000, nase yamemba 37,000, ejo nzajya kwiba uwanjye saziba. Kandi noneho ukuntu yumvikana ndabikubwiye, nuramuka unamubonye nimba wenda utanamuzi, ni umuntu mu buzima bwe nta n'ahantu ashobora guhura n'ibintu by'amasereri, kuko iyo agiye guhura n'ikintu cy'ikibazo ahita agikatira akigendera. Nimba wenda tuvuge uri nka hano ukabona ugiye kumuteza ibyaha, Ahita ajya gutya akavuga ati ibi byago reka mbivemo nigende. Rero nimba wenda bafitanye ikindi kibazo, azavuga ati dufitanye ikindi kibazo, akaba ari cyo bamukurikirana. Ariko nimba ari icy'amashanyarazi bakurikirana, bamwishyuza amafaranga y'amashanyarazi ayabahe, kandi nabwo uzi kuyamwishyuza kuko yabibye, nta nubwo ahurira n'ibyo bintu neza ko atari umutekinisiye. Kandi noneho yewe asa buri munsi yazaga igikondo. Ese nimba yazaga igikondo, ibyo bintu ntiyabivamo? Bamufunze ryari? Si wagira ngo namazemo icyumweru, nambwiye kumaramo icyumweru. Ariko mu bintu bigaragara, nimba atari ikibazo afitanye na leta kindi kikaba ari icy'amashanyarazi, Jean Pierre ntabwo yigeze anyereza umuriro kuko ntabyo azi. Njyewe nkoramo hano, ewasa yajyaga iza tukayikingurira igikondo ikinjira, yamara kwinjira bakajya mu by'imiriro yabo kandi akanishyura umuriro. Ibyo bavuga rero ngo yarabiciye, kereka nimba hari ukundi babiciye, ariko Jean Pierre nta n'ahantu ahurira nabyo. Byaba byaraciye umuntu nyine ubyesitara, kuko kuvuga ngo Jean Pierre nahagarara hano, niyo na leta yaba ihari wenda navuga ati Jean Pierre ararengana. Ubwo rero icyo nagutuma, ngewe nk'umuntu nkora hano amaze umwaka, ariko mu mwaka maze aha nari narumva Jean Pierre ambwira nabi, ahubwo ngewe mfite ubwoba yuko Jean Pierre nibaramuka bamufunguye bazaba baramuhinduye umutima wiwe, kuko umuntu agufungiye ubusa ntabwo yasohoka ameze neza. Ni iki kintu kinteye n'ubwoba rwose, n'ubwo buri munsi mpora nsaba Imana wese nimba umuntu baramuvanye hariya hakurya kandi nta kintu aziranyeho na leta, wenda imisoro yose ayishyura, kikaba ari ikibazo cy'umuriro wenyine nk'uko babivuga, ibyo bintu byatuma bamuburiza muri gereza. Bakigeho, nibamara kukigaho, dore n'ubundi korona zirakomeje, yari adutunze kandi adutunze dushobora kuva aha ngaha tukajya kwiba, kandi adutunze turi abantu barenze umwe. Ngenda bivuga nk'uko wenda twe turi abazamu barenga 20, hari abandi birirwaga bakupakupa aho ngaho bose yabahembaga kandi aduhembera itariki ya mbere. Ubu ngubu tuvugana bamufunze, ntabwo tuzongera kubona, mwese tuzahemba nande kandi baramufunze? Mironko ntabwo yabahemba. Mironko yu yaduhemba, ariko si yaduhemba gute kandi dukorera Jean Pierre? Muri mu mazina ya Jean Pierre? Twebwe dukora kwa Jean Pierre, kuko Mironko akora hano n'abahemba bahembera hano. Nk'ubu twebwe hano baradutunze Mironko, ubwo ni ukuvuga ngo niyo nkora hakurya nabwo abadutunze. Ubwo rero njyewe iwacu niyo mu karere ka Ruhango epfiriye. Uri uwo mu Ruhango? Ngende wo mu Ruhango, ariko ngereranyije nkabona ukuntu igihugu kimeze nk'uko twebwe tumeze n'ukuntu adutunze, arimo araturinda gusaba, kuko urabona mu gihugu hari abantu benshi birirwa barabuze akazi, abiba, abagize gute, ariko nkatwe ntabwo dushobora kujya kwiba kuko dufite Jean Pierre. N'ubu bamufunze yaravuga ati tugiye kutwongeza. Reba umuntu washaka kutwongeza muri izi korona, ubwo si kuko wavugisha ukuri wavuga ko icyo atakuzaniye iki? Ayandi magambo mumufata nk'umubyeyi wanyu? Njyewe ngereranyije rwose, njyewe papa yaranapfuye ejo bundi amaze umwaka, urumva, ariko kuva nagera kwa Jean Pierre mufata nk'umubyeyi. Mwese urabona hari ikibazo mfite, naje hano mfite amababa, mfite iki, sinigeze niga, narahingaga, ariko si urabona nameze nk'umuntu wize kubera Jean Pierre. Njyewe rero ubwo nk'umuntu wagutuma nk'umuntu, kandi njya numva Ijwi rya Amerika rwose ndanaryumva, nimba wanamfashe amajwi, iwacu ni mu karere ka Ruhango, ni naho havuka perezida, bisa nk'aho tugabanya imbibi. Nagutuma kuri perezida akavugira Jean Pierre, kuko Jean Pierre adufatiye runini, buri kwezi araduhemba, adutangira mituweli kandi akayitangira abantu bose bakora aho ngaho mu kigo barenze umwe, byibuze turi nk'abakozi 40 cyangwa 50. Reba kugira ngo abo bakozi bose abishingire ku biryo, abishingire guhembwa, abishingire ku mazi, kugira ngo nibakomeza bakamufunga, twebwe dufite ubwoba bw'uko tuzasubira mu muhanda tukajya kwiba, cyangwa nk'ubu abanyonzi barabafunze, hari n'abatazi amagare, mwese tuzakora iki? Ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye. Arakoze uyu mukozi wo kwa Mironko waduhaye ubuhamya ku buryo azishebuja. Ni nawe mbona nsorejeho ikiganiro, nshimira buri wese ku musanzu we mu kiganiro dusangira ijambo, ndetse ntibagiwe namwe mwadukurikiye. Ku zindi ngingo mwatwandikira kuri radiyo yacu @gmail.com cyangwa se kuri radiyo yacu @voanews.com. Mwari na bagira ubusa, naho ubutaha. Turamushimiye mugenzi wacu Eric bagira ubusa utugejejeho iki kiganiro dusangira ijambo. Namwe abatwumvise nongeye kubashimira, namwe kandi mbatumira kutugezaho ibitekerezo byanyu aho muri hose. Dusangire ijambo. Dusangire ijambo.